Nyicubahiro Musenyeri Arnaldo Katara intumwa ya Papa mu Rwanda Nyicubahiro Musenyeri Balthazar Ntivuguruzwa umwepiskopi w'i diyoseze ya Kabgayi yatwakiriye ba nyiricubahiro b'episkopi basaseridoti biyeguriye Imana bayobozi mu nzego za Leta muhagarariye ubuyobozi bwa Leta ku isonga nyakubahwa meya w'aka karere ka Muhanga tunamushimira n'ijambo ryiza amaze kutugezaho bayobozi bakuru mwese bakristu mwaje muhagarariye abandi muri za diyosezi zanyu zo mu diyosezi mu Rwanda batumirwa inshuti bakristu bavandimwe nk'uko twebwe abepiskopi banyu twabibararikiye dutangiza adveni ibaruwa twabandikiye bashishikaza kugira ngo twitegure guhimbaza imyaka 2025 yo gucungurwa kwacu n'imyaka 125 inkuru nziza igeze mu Rwanda kuri uyu munsi wa none twaje gutangiza ku mugaragaro urugendo rwo guhimbaza yubire y'imyaka izi yubire ni yubire y'imyaka 125 ivanjiri imaze igeze mu Rwanda ndabifuriza rero yubire nziza mwese yubire ifite amateka maremare tuzagenda tugarukaho muri iyi myaka ikabakaba ibiri yo gusubiza amaso inyuma tukareba aho tuvuye naho tugeze tukamenya n'intege nke zagiye zigaragara mu iyogezabutumwa no kongera guhamya ibirindiro mu kwemera uko Imana ituyobora ntacyo tuyibangikanyije nayo kwa 15 z'ukwa 9 1899 nibwo nyiricyubahiro Musenyeri Yohani Biriti yakoze urugendo rugamije kugeza ivanjiri mu Rwanda aza kugaruka yahagurukiye Kamoga muri Tanzania anyura Busumbura mu Burundi ahingukira Ishangi mu Rwanda ku itariki ya 20 z'ukwa mbere 1900 ari nabwo igitambo cya mbere cyatuwe igitambo cya misa cyatuwe ku butaga bw'igihugu cyacu nk'uko n'abambanjirije bagiye babivuga ku itariki ya 2 z'ukwa kabiri niho yakiriwe n'umwami w'u Rwanda Yuhi wa gatanu Musinga nyuma yaho yasubiye ku cyicaro cye muri Tanzania ariko anyuze mu Gisaka asiga mu Rwanda abari bamuherekeje ngo bahite batangira ubutumwa bwo kogeza ivanjiri mu Banyarwanda aba bapadiri bagiye amazina yabagaruka kubaha cyane kandi dushimira Imana aba Padiri Brari, Padiri Bartolome, Frère Anselme baza gutangiza paruwase ya Save nk'uko byagiye bivugwa mu uko zagiye zikurikirana na zaza Nyundo, Rwaza, Mibirizi, Kabgayi, Kansi, Rurindo ku buryo mu myaka icumi mu mwaka w'1910 misiyoni ya Kansi ivuka nyuma y'imyaka icumi u Rwanda rwari rumaze kubona misiyoni 8 mu bice binyuranye by'u Rwanda
abantu ba mbere 24 babatijwe mu 1993. Isakramenti ryo gushyingirwa rihimbazwa bwa mbere mu 1994. Mu 1913 seminari nto n'inkuru zatangijwe hani Kabgayi seminari nkuru Musenyeri Hirita yimu yayivanye muri Tanzania. Hanyuma mu 1936 seminari nkuru iza kwimukira Inyakibanda kugira ngo ijye yakira abafratiri ba Congo n'u Burundi. Kuva ku itariki 7 z'ukwa 10 nibwo abanyarwanda babiri ba mbere bahawe ubusaseridoti Kabgayi hano bakurikirwa n'ishinga ry'umuryango w'abiyeguriye Imana ba mbere abene bikira mu 1919 n'abafurere b'abayezuwiti mu 1929. Turashimira cyane aba missionari b'Afurika abapadiri bera n'ababikira missionari b'Afurika ukuntu bashyize imbaraga mu gutegura abasaseridoti abiyeguriye Imana ndetse n'abakateshiste kugira ngo kizishinge imizi. Ku itariki 10 z'ukwa 11 1959 u Rwanda rutangira kugira inzego bwite z'ikenurabushyo. Mutagatifu Papa Yohani wa 23 atangiza izi nzego mu iteka ryashyiraga u Rwanda muri uru rwego. Yagize ati akabuto ka sinapsi kabaye igiti cy'inganzamarungu. U Rwanda rero haba impinduka izari vikariyati Kabgayi na Nyundo zihinduka diyosezi, izari misiyoni zihinduka paruwasi. Amadiyosezi yakomeje kuvuka uko tuyazi: Ruhengeri, Butare, Kibungo, Kigali, Byumba, Cyangugu na Gikongoro. Kandi turizera ko tugomba no kwitegura ko n'izindi zishobora kuzavuka kugira ngo turusheho kunoza iyogeza butumwa ryacu tuba hafi imbaga y'Imana ifitiye inyota umukiro. Birumvikana ko iyo ncamake y'amateka y'iyamamaza ry'ivanjiri mu Rwanda itari yoroshye, ikaba ari nayo mpamvu dushimira cyane abamisiyoneri bitanze batizigama ngo bayigeze ku bantu benshi bashoboka mu gihe gito kandi bahura n'imbagamizi nyinshi. Turasabira umuryango Padiri Bera, abamisiyoneri b'Afurika n'ababikira batugejejeho ivanjiri, bakaba n'ubu bakomeza kugeza n'uyu munsi tukaba tukiri kumwe mu butumwa. U Rwanda rufite amahirwe yadasanzwe rw'uko yubire yarwo ikunze guhura n'iya Kiliziya. Duhora twizihiza yubire y'impurirane. Hashize imyaka 25 mu mwaka w'2000 nabwo twizihije yubire y'impurirane ya Kiliziya ku isi na Kiliziya mu Rwanda. Ibi rero bigatuma duhimbazanya umwaka mutagatifu n'abo dusangiye ukwemera bose ku isi. Yubire y'imyaka 125 rero ihuriranye n'iya yubire ku isi imyaka 2025. Yesu Kristo wigize umuntu ngo aturokore ikitwe kibi cyane cyane cyahana urupfu, ni mahire ko bihura. Nk'uko kandi mu mwaka 2000
twizihije yubire y'imyaka ijana kimwe na yubire y'imyaka ibihumbi bibiri twakoze sinode twahisemo uburyo bwa sinode ngo yubire itabe ibirori gusa ahubwo ibe n'umwanya mwiza wo kwisuzuma no kwicuza kubera jenoside yakorewe abatutsi yari maze igihe gito dusohotsemo ariho rero abakristu biyemeje kwitandukanya n'amacakubiri cyane cyane ashingiye ku bwoko mu myanzuro yagiye iva muri sinode n'uyu mwaka rero niko ari mahire kuko turi mu rugendo rwa sinode yo kurushaho kunga ubumwe nk'abavandimwe kugira ngo dufatanye ubutumwa mu bwitange turakomeza urugendo twatangiye muri bihumbi bibiri nanone twizihiza yubire urugendo rwa sinode rero rudufashe bityo yubire na sinode biduha amizero ahamye kuko bitwereka ko kirizigana aho kirizigana ihamye mu kwemera yamamaza umukiro bene muntu twese duhabwa n'inkuru nziza niyo mpamvu abepiskopi twahisemo insanganyamatsiko mwabonye igira iti turangamire Kristu soko y'amizero ubuvandimwe n'amahoro dukura mu ijambo ry'Imana twumvise mu isomo rya kabiri ibaruwa yandikiwe Abanyefezi Pawulo mutagatifu yandikiye Abanyefezi umutwe wa kabiri umurongo wa 11 kugeza ku wa 22 tukaba kandi twarabamenyesheje uburyo buri diyosezi izakira umuhimbazo wa yubire ariko twese tubigizemo uruhare nk'uko twaturutse ma diyosezi yose tukaza kwifatanya na Kabgayi nitubanjirije ubundi tukazayizihiriza mu madiyosezi yose duhimbaza amasakramentu ane batisimu tuzizihiriza izaza muri diyosezi ya Kibungo aho umukristu kazi wa mbere yabatijwe mu batisimu ya mbere Elizabeti Nyirambeba tukazizihiza ukaristiya muri diyosezi ya Butare muri uyu mwaka tukazizihiza ubusaseredoti muri diyosezi ya Cyangugu aho igitambo cy'ukaristiya cya mbere cyatuwe ugushyingirwa muri diyosezi ya Nyundo tukazahimbaza kandi n'imbuto z'ivanjiri nyine mu mihamagaro inyuranye niyogeza butumwa ryihariye tuzakorana urugendo rwa yubire ku buryo bwihariye rero n'urubyiruko muri diyosezi ya Ruhengeri naho yubire yabyeguriye Imana tuyizihirize ikibeho igikongoro tuzasoreze i Kigali mu mpera z'umwaka wa 2025 twahuriye hano rero ngo dushimire Imana itugirira impuhwe n'ubuntu ikatubabarira kandi ikadutoramo abayiha mu nzira zayo zinyuranye ariko zigeza ku mukiro umwe wuzuye dushimire cyane aba bamisiyoneri batugezeho izi nkuru nziza yambuto yatewe mu Rwanda nka yambuto y'ivanjiri yeze imbuto nyinshi 30, 60 n'ijana koko rero yubire ni ugusubiza amaso inyuma tukareba aho tuvuye n'ukuntu Imana yatubaniye ineza yatugiriye tukabona aho tugeze n'amahirwe dufite bityo tugafatana urunana mu gutegura ejo hazaza dufite ukwizera n'umurava wo gukurikira Yesu Kristo tutiganda kumukorera tutijana twamamaza inkuru nziza y'umukiro atanga
ndagira ngo nshimire cyane n'ubuyobozi bwa leta ubuyobozi bw'igihugu cyacu dushimire ku isonga nyakubahwa Perezida Paul Kagame Perezida wa Repubulika y'u Rwanda n'abo bafatanya bose kandi tubasabira kugira ngo Imana ikomeze ibafashe gusohoza inshingano zabo kugira ngo bashobore kuyobora neza abanyarwanda mu mahoro n'iterambere. Nyiricubahiro Musenyeri Bernardo Catala intumwa ya Papa mu Rwanda, turashimira cyane nyirutungane Papa Francisco n'ubuyobozi bukuru bwa Kiliziya ku isi bukomeje kudushyigikira mu mugambi dufite wo kubana nk'abana b'Imana koko turangwa n'ubuvandimwe n'amahoro tuvoma muri Yesu Kristu we soko y'amizero yacu. Turasaba Imana ngo ikomeze imutere imbaraga n'ibyishimo ndetse inamuhembere ko aduhoza ku mutima nk'umubyeyi. Banyacubahiro mwese muteraniye hano abepiskopi basaseredoti biyeguriye Imana abakristu, ndagira ngo mbashimire kwitabira ubutumire bwa Kiliziya. Mwese turabishimiye kuba mwaje ngo dutangirane urugendo rwa yubire impurirane, kandi twizeye ko tuzakomezanya muri biriya byiciro mu madiyosezi yose tuzabageraho. Uko mwaje mwaturutse mu madiyosezi yose ni nako twese tuzakomeza kujya twifatanya na diyosezi zaba itahiwe. Uko dutangije uru rugendo rero ku mugaragaro hani Kabgayi ari nako turutangije no mu yandi madiyosezi, tubifurije gukataza muri uru rugendo rw'amizero ubuvandimwe n'amahoro dukesha Yesu Kristu umwami wacu n'umukiza w'isi. Ndagira ngo nshimire na diyosezi ya Kabgayi by'umwihariko nyiricubahiro Musenyeri Baltazari uko mwateguye uyu munsi n'uko mwatwakiriye, mumfashe tubashimire cyane. Korari y'abana Puer Cantores tubashimire cyane. Ndabashimira ko mwaririmbye ndanga kwemera mu magambo ya nyayo atari uko rimwe na rimwe amagambo agenda ahinduranywa. Murakoze cyane. Ndagira ngo rero nk'uko babinsabye tunabamurikire ibirango bya jubile. Tutangiye uru rugendo rwo kuyizihiza, bigenda bitufasha no kuzirikana intego y'iyubire, gutyo tuzasoze dufite imbuto nyinshi z'iyubire. Njiki rero ikirangantego cya yubire impurirane dutangije uyu mwaka ku rwego rwa Kiliziya mu Rwanda, nk'uko mubibona ni insanganyamatsiko
twitegure guhimbaza imyaka 2025 y'ugucungurwa kwacu n'imyaka 125 inkuru nziza igeze mu Rwanda tukaba insanganyamatsiko turangamire Kristu soko ya mizero ubuvandimwe n'amahoro mbifurije rero urugendo rwiza dukomeze twese nazagire usigara mu nzira murakoze bire ikaba iratanyijwe ku mugaragaro nyuma y'ijambo